byaba byiza abantu babana cyangwa se abantu bakundana basenze bambaye ubusa. Uti kubera iki? Ihe banga rituma umuntu agira ubushake ni bushire nibubashe gushira nyine vuba. Nari mfite ubona uko byumva abantu basenga bambaye ubusa buriya harimo akahe kamaro, ibi bimaze iki? Dusobanurire. Se ibyo bintu muvuga byo gucika imbaraga kwa kigabo bimeze bite, byatewe n'iki? Byatubanga rya mbere rikomeye ryo gutuma umuntu ahorana ubushake butakunda gushira. Tuvuge niba umugore wa mbere amushakiye, tuvuge niba umugore wa mbere amushakiye Kimironko, wa kabiri araba ari Remera, wa gatatu abe Kimisagara, wa kane abe Nyamirambo, gutyo. Yavuye Remera sakajya Kimisagara, garuka Kimisagara, garuka Remera. Ntago byabura. Ashobora nko kuza nka kabiri mu mezi 3 ariko akahaza. Gitefano Feliciane Kideyo se y'amazina y'umuntu. Uvuze uti uyu mugabo ari hano ni umugabo wa Esperance n'urugero, sibyo? Ariko na Specioza nawe ni urugo rwe. Izo ngo bikaba bizwi ko ari ize byanagabanya abagore bandagara. Jerry, abantu bagaragaye bakubita ubutaka wababonye ute? None se ubu baramutse babakweretse wababwira iki? Cyangwa se uramutse babonye niriye jambo yenda kifuza nko kubabwira? Angize ukaza n'inkoni ugakubita ubutaka ngo urimo urakubita Satani, uba wirangije ahubwo. Rero nababwira iki? Ahubwo nababwira nti aho kugira ngo mufati inkoni mu kubita ubutaka, mwashatse amasuka mugashaka ahantu hari umurima pana hari mu kibuga, mukajya mukubita muvuga ngo mudayimoni w'ubukene turakwirukanye, mudayimoni w'ubukene tuku hayisinde. Nyuma ukukubita sengesho rya Kinyarwanda hagarukamo akantu kavuga ngo uturinde umurozi uturuka ishyanga. Uri umusore w'imyaka yenda tuvuge 25 ugakunda umusore w'imyaka umukobwa w'imyaka 35 ko nabyo n'uburenganzira bwawe, wakagombye kubanza gutekereza kuri icyo kintu muzajya kubyara akaveni bitewe n'impamvu, bitewe n'icyo umushaka, bitewe n'icyo kwahukana byatumaga uwakosheje. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Iyo tubasuje gutya bari Ingara TV Mugwiza Jerry nahageze. Nizere ko mumeze neza kandi mukomeye, ibintu byose ari uburyohe. Ne guhera ku munsi w'ejo ngira ngo nibwo twabahaye ikiganiro, nabwo tubazaniye ikindi kandi noneho byakarusho tubazaniye abantu twari turi kumwe cyagihe. Reka rero tubasuhuze mwese abari hano mu Rwanda, abari muri Afrika yose, abari mu bihugu by'Uburayi, Amerika, Canada ndetse na Australia, n'abari mu birwa bya Tonga, bari muri Vanuatu, abari hiryo ngiyo za Guadeloupe, Madagascar, ahantu hose turabizi ko hose mwagiye muhagera, ndetse no ku misozi ya Himalaya hose nzi ko abanyarwanda bahari kabisa. Nuko ko bimeze rero, ndetse atari n'abanyarwanda gusa n'abandi bumva ururimi kuko nabo barahari atari abanyarwanda ariko bumva ikinyarwanda banakivuga neza cyane. Tabasuje cyane rero, mbashimira ukuntu mukomeje kudushyigikira muri ibiganiro tubaha, ndetse mugakora like na share. Hanyuma abatarakora subscribe muhite mubikora. Abakobwa banjye rero ntabwo twagize topic isa nkaho yihariye mbere yuko tubabwira ibyo tugiye kuganiraho kubera circumstance, kubera impamvu nyine. Reka mbanze mbabahe babibwire. Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Kundwa. Mwongeye kwirwa, amazina yanjye ni yandi ni King. Abantu barashaka kubabona muri tayari. Ubu ngo ntabwo bari tayari kubiyereka ariko bizaza kandi turabyizera. Yes. Hari ikiganiro twakoze ejo, hari ibibazo byahise bibazwa, hari n'ibyari bisanzwe bibazwa, ndagira ngo badufashe kuba ari bo wenda badufasha kugira ngo mugende mubibarizwa nabo. Jerry urakoze, aricyo nari mfite
ubona uko ubyumva abantu basenga bambaye ubusa buriya harimo akahe kamaro, ibi bimaze iki? Dusobanurire. Abantu basenga bambaye ubusa byaterwa, abantu basenga bambaye ubusa keretse wenda hari uvuze kuba bita aba nudiste, kuko uko kwizera kurahari, iyo myemerere irahari y'abantu bizera ko bashobora gusenga bambaye ubusa bagasubira muri nature uko bavutse, bakumva ko ari bwo ngo begereye Imana kurushaho. Ariko uririye kuri icyo kintu cy'uko babiyumvamo nk'abantu begereye Imana kurushaho, hari aho nigeze kubivuga mu kiganiro, ngira ngo uwo muntu yabibajije kubera ikiganiro nakoze nkabigiramo abantu inama byo gusenga bambaye ubusa. Gusenga bambaye ubusa byaterwa ariko nanone n'imyizerere y'abo bantu. Baba ari abantu bashingiye cyane kuri Bibiliya bashobora kutahita bacyumva, ariko nk'abantu bakundana, umuhungu n'umukobwa, umugore n'umugabo, nta murongo wa Bibiliya uri gushyigikira iki kintu, ariko spiritualite cyangwa se spirituellement mu buryo bw'umwuka urasanga hari uburyo ibi bintu bifasha cyane cyane, kuko nje nizera, nje ubwanjye nizera icyo bita imbaraga y'ijambo. Ni nacyo buriya gusenga bivuze kubabyemera gutyo nyine, kubemera gusenga cyane cyane ko nje sinemera gusenga cyane, nemera ahubwo meditation, ugatega amatwi Imana ikakubwira. Ariko iyo bigeze ku kintu kijyanye no kwatura ukavugisha akanwa ibikurimo, byaba byiza abantu babana cyangwa se abantu bakundana basenze bambaye ubusa. Uti kubera iki? Baba bari kumwe nyine. Ikintu cya mbere ni uko ubwambure bwabo ni impano y'Imana. Kuba byonyine bagira ubushake butuma bahuza ibitsina cyangwa se barashyingiranwe, ni impano y'Imana, kuko hari abantu benshi batabifite. Hari abantu benshi ubu ngubu yishakisha agashaka imbaraga z'ibitsina akazibura. Bamwe na bamwe tujya tubabona, nacyo turaza kukigaruka kuko nacyo kiri mu byabajijwe. Ni ukuvuga ngo niba tuvuge ushaka no, urabizi iyo tuvuze nk'imbaraga y'ijambo hazamo n'icyo kintu nakwita umutongero. Iyo urimo kuganira na mugenzi wawe mwiyereka Imana uko mwavutse, harimo igihango gikomeye cyane, harimo isezerano rikomeye cyane hagati yanyu. Ushobora nko kumubwira uti dore nkweretse Imana niyo yakumpaye gutya. Urabizi ko gusenga byaterwa n'amagambo buri muntu asenga avuga, cyangwa se n'ibimuri ku mutima, ibyo yifuje kubwira Imana. Ariko kubibwira Imana noneho mwambaye ubusa mwembi, nk'abantu bagirana igihango cyo kutazahemukirana. Ubwo ngira ngo aho harazamo babandi bakunda kuvuga ati umugore umwe ku mugabo umwe ni ibyo ngibyo nta bindi, tubyemere gutyo. Cyangwa se na bariya bemera kugira abagore barenze umwe, hari n'abejo nabonye bemera kugira abagabo barenze umwe. Hagati aho ngaho harazamo akantu ko kuvuga ngo ni nko guhana igihango, niko nabyita. Gusenga abantu bambaye ubusa hazamo icyo kintu cy'igihango, hakazamo no gushimira Imana yabahaye ubwo bushobozi bwo gushyingiranwa cyangwa se kubasha no gukundana, kuko hari abantu batavukanye iyo mpano. Ko ngewe ibintu bijyanye n'igitsina nge mbifata nk'impano y'Imana. Ni ibintu biri sacré byejejwe bitunganye, byakagombye kuba byubahwa. Hanyuma ababifite nyine bakaba bafite uburyo bashimira Imana, atari ukuvuga ngo, kuko deja ntabwo icyo gihe ugarutse nanone gatoya muri Bibiliya, kuko Bibiliya nayo iri mu byo nemera mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Adamu na Eva ngo bumvise Imana ije barahunga bajya kwihisha, ngo barayibwira ngo bambaye ubusa. Icyo kintu ni ikimenyetso kibi cyane. Kumva ko wambaye ubusa imbere y'Imana ni ubupfapfa. Kuba ufite ino myenda uyambaye, ukumva ugomba gusenga muri kumwe n'uwawe mu cyumba, ukumva ugomba kuguma gusenga wambaye ubusa, wambaye imyenda nk'aho uri kwihisha Imana, nk'aho Imana uri kwihisha ubwambure bwawe kandi ariyo yabuguhaye, nyine nabyita ubupfapfa. Byakabaye byiza rero abantu bashyingiranwe basenze bambaye ubusa. Donc mu buryo bw'icyo gihango bahana, mu buryo bw'icyo sezerano bahana, mu buryo bwo gushimira Imana, mu buryo bwo kongera imbaraga mu ihuzabitsina, icyo kintu cyabafasha kurusha uko basenga bambaye imyenda.
cyangwa se donc ni rega abantu bagerageze no kuba romantique urabizi hari umuntu abantu bashaka kugera kuri kiriya gikorwa mu cyumba hameze gute nabyo wenda tuzabigarukaho mu cyumba hagombye kuba hari ukuntu hateguye amabuji indabo imibavu utuntu duhumura neza dutuma biriya bintu bibashimisha dutuma biriya bintu babyishimira dutuma bishimira ubuzima nta mpamvu yo kugira ngo umugore n'umugabo bashakanye mu buryo bwemewe bajye kubonanira mu cyumba bazimya itara cyangwa se babonanira ahantu mu by'ukuri hadasukuye utatandukanye no mu gihuru babandi bakubaganira mu bihuru ntabwo mu cyumba cy'abantu bashakanye hakagombye kuba ahantu h'urwihisho ho kwikekakekana niba bafite abana bafite ukuntu bagomba kubaburifinga abana bafite ukuntu bagomba kubayobora kugira ngo noneho cya gikorwa cyabo kize kuza bari mu mutuzo wuzuye umunezero kubikora rero bambaye ubusa kwibuka gusenga bagashimira Imana ko icyo kintu bakigezeho kuko kitagerwaho na benshi hanyuma nanone kubikundaniramo no kubihaniramo amasezerano y'igihango yo kwirinda kuzahemukirana urebye n'icyo ngicyo nge nabivugiraga cyangwa se nge niko mbyumva niyo nama nagira abantu baba barashakanye baba bari kumwe mu cyumba cyabo cy'uburiri. ese Jerry watubwira hari ikibazo kivuga ngo ese ni irihe banga riba rituma umuntu agira ubushake ntibushire kizamurijwe ariko ibintu bibe dinamike baratubajije ngo ni irihe banga rituma umuntu agira ubushake ntibushire ntibubashe gushira nyine vuba tugira nyine muri kano kazi kacu muri Ngara Creative Arts tugira imiti ifasha abantu batakigira ubwo bushake ariko imiti za ari alternative ntabwo ari cyo kintu kibanze ni ukuvuga ngo ubundi ubuzima bw'umuntu bwakagombye kubaho budakenera cyane imiti ituruka hanze ye ahubwo imiti ituruka muri we akaba ariyo yibanze ni ukuvuga ngo imiti ituruka muri we nshatse kuvuga bya bindi arya bya bindi anywa bwa buzima agira bya bindi yirinda kunywa kubw'impamvu cyangwa se kubwo kubahiriza inama z'abaganga ahangaha wenda nawe unyumva ugafatireho ni nacyo tuba dushaka igihe cyose ubuzima bwawe wabugize umubiri wawe wawugize nk'isibaniro ry'ibiyobyabwenge amatabi ntunywa amazi ahagije kurya bikaba ikibazo ukajya urya duke duke cyangwa se ukanarya ibyo ubonye abantu baba babura amahitamo bakarya ibintu byose babonye no kudakora siporo ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu agire ubushake buhoraho njye navuga ko bitangira mu bwana abantu benshi barabizi bajya banabaza bati ariko se ibyo bintu muvuga byo gucika imbaraga kwa kigabo bimeze bite byatewe n'iki byaturutse hehe kubera icyo abantu batakigira ubushake cyangwa n'indwara mwihimbiye oya nabwo ariko bimeze abantu bahinduye mode de vie abantu bahinduye uburyo bwo kubaho bituma n'ubuzima bwabo nyine muri rusange buhinduka hari icyo bita vie sédentaire ni ukuvuga ngo abantu benshi bageze mu ikoranabuhanga bajya mu bintu by'iterambere bajya imbere y'amateleviziyo bajya imbere y'amakompiyuta ubu turi kuri telefone turacatinga ukamara umwanya munini wicaye noneho buriya umubiri w'umuntu kubera ko 72 n'amazi iyo amazi agumye hamwe ari ikidendezi azamo imyanda ni nako bimeze wenda nubona byibushye ugahita uvuga uti kuki abikomojeho kandi abyibushye niko bimeze ni ukuvuga ngo ushobora no kuba utarya ibintu byinshi ariko ukabyibuha bitewe n'ukuntu nyine na muvuma zawe donc uburyo unyeganyega uri bukeya kugira ngo rero ugire ubushake buhoraho budakunda kugenda cyane cyane ku bagabo ugomba kuba active donc kuba umuntu w'umukozi nibyo navuze rero ko abantu bahinduye ubuzima baranahindukirwa ni ukuvuga ngo kera hari ukuntu abana bakinaga
ugasanga barakina umwana akabyama yarushye imbaraga z'umubiri agakura ari akana gakomeye kabisa ubona ko gakomeye yaba n'umusore ukabona ko akomeye ubu ngubu rero urasanga umwana w'umusore w'imyaka 20 yatangiye kurwara rubagimpande kubera urarebera kuri rubagimpande ariko buriya na gahunda zindi nazo ziba ziri kugenda zanga. Icyo ni kimwe ni ukuvuga ngo navuga kuri activité cyangwa se kuri exercice physique uburyo bakora sport. Gukora siporo nicyo kintu cya mbere niryo banga rya mbere rikomeye ryo gutuma umuntu ahorana ubushake butakunda gushira. Ikindi wenda ninkivuga abantu bari bwibaze ubutumwa nshaka gutanga ahangaho ubwo ari bwo murabizi mu gifaransa bavuga ngo c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Bivuze ngo uyu mugani nkusobanuye neza ijambo kurindi biravuga ngo mu gucura nibwo umuntu ahinduka umucuzi. Bivuze iki rero? Bivuze ko abantu barimo gutinda gushaka icyo cyose sûr. Noneho muri kwa gutinda gushaka hari imyaka bamara batabona badakora nyine imibonano mpuzabitsina. Iyo myaka rero ishobora nayo kugira kuri bamwe na bamwe ishobora kugira uruhare mu gutuma igihe bagiye gushaka batagira imbaraga nk'izo abakera bagira ko abakera bashakaga bakiri bato 20 akaba yamaze kugira umugore mu rugo. None ubu ngubu 20 umusore w'imyaka 20 uramureba ukabona n'umwana kandi icyo gihe kubera n'ukuntu babaga barakuze basimbuka urukiramende bamasha bajya ku rugamba baragira inka basimbuka barwana n'intare. Wenda amazu yarataraba menshi bikaba ngombwa ko barwana n'ibikoko bishaka kubatwarira amatungo ugasanga umusore akurakomeye akajya kugira imyaka 20 kabisa ari wa wundi ushobora guterura ikintu ukabona ko akomeye. None ubu ngubu abantu bameze gutyo. Bivuze ngo irindi banga ryatuma umuntu agira ubushake kandi bukaba ubushake buhoraho harimo no kurongora hakiri kare. Abantu birinde cyangwa se sinzi niba navuga ngo kurongora hakiri kare ko nuvuga kurongora hakiri kare harahitazamo izindi facteur kuboneza urubyaro bagiye gutangira kororoka. Et pourtant abantu bakagombye gutandukanya gushaka ugahita ubyara no gushaka ukaburetse guhita ubyara ni ibintu bibiri. Ntago bivuze ko niba ufite imyaka 25 ukaba utari wabona ubushobozi bwo kurera umwana wakagombye guhita ubyara niba uri umusore. Umuntu ushaka umukobwa w'imyaka 22 muhite mutangira kubyara. No, abantu bagerageze kuko iyo ugiye muri iki kijyanye no kuboneza urubyaro kuko urabona abantu ni benshi hariho ubwiyongere bukabije bw'abaturage. Urasanga inama zigirwa abantu mu bijyanye no kuboneza urubyaro inama nziza kurusha izindi kugira ngo utazabyara abana benshi ni ugushaka utinze. Ariko turebe uko gushaka utinze muri Afrika bimeze bite. Ni ukuvuga ngo mu bindi bihugu badakabyiriza cyane ibintu by'amahame mbwiriza muco bijyanye no kubonana no guhura no kugira gute. Uzasanga umuntu ashaka kugira imyaka 35 atari yashaka nta kibazo afite bitewe nuko nta muntu umwirukaho. Ariko nugaruka hano muri Afrika uzagira imyaka 35 uri aho ngaho utangire ugira umuntu mukundana niba babonana bati buriya barasambana gutya na gutya. Bivuze rero ngo aho kugira ngo wenda abantu babyumve gutyo bumve ko mbashishikarije gushaka hakiri kare kandi ko byatuma babyara abana benshi, ahubwo babyumve gutyo bumve ko bashobora gushyingiranwa bakaba bafata indi myaka 5 ariko barashyingiranwe bakazabona kubyara. Kandi ubwo buryo bwakora kuko hari n'ikiganiro nzabategurira kijyanye n'ukuntu umuntu yirinda gusama igihe atari yabyitegura neza. None Jerry twe dufite ikindi kibazo kivuga ngo ibintu byo gushaka ugasanga nk'umugabo afite abagore benshi agashakira abagore benshi kuki bitakibaho ubu ngubu kandi kera nk'umwami yari agafite abagore nk'abangaye agabiri gaca afitemo umugore ugasanga abagabo bafite abagore benshi kuki ubu ngubu byacitse. Byaciwe n'ibintu byinshi ntabwo wavuga ngo nta nubwo ariko byacitse ahubwo birahari mu rwihisho. King nta muntu uzi ariko sose naba nk'uhotera nanjye kubaza ngo nta muntu uzi ufite abagore barenze umwe. Tubwireho gatoya.
umugabo ufite abagore benshi ndamuzi ufite nka batandatu bafite nka batandatu bose se batongera rimwe cyangwa ni hoya yagiye atandukana n'umwakongera buriya ashaka uwa mbere yamugera igihe akavuga ati wowe uretse kamfata undi agafata undi gutyo ugasanga ni nko kuvuga nko guharara niko navuga ubifata utese yibonye bimeze gutyo ibintu byo gushaka abagore benshi rero ukuntu njye mbifata mbona ari ntabwo mbifata nka mbona ari umuco mubi uko ntiyashatse abagore benshi ahubwo ngira ngo nyine agenda basimburanya buri myaka nk'ibiri cyangwa itatu yirukana umugore akazana undi ntabwo amwirukana tuvuge niba umugore wa mbere amushakiye tuvuge niba umugore wa mbere amushakiye Kimironko uwa kabiri araba ari Remera uwa gatatu abe Kimisagara uwa kane abe Nyamirambo gutyo yavuye Remera se akajya Kimisagara ntabwo agaruka Kimisagara ntabwo agaruka Remera ntabwo byabura ashobora nko kuza nka kabiri mu mezi 3 ariko akahaza buri muntu wese yamugeneye igihe ntabwo amugenera igihe ahubwo ngo ni umuco w'abagabo wenda kumva ko ntabwo anyuzwe n'umwe ashobora kumuharara bakabana nk'amezi 5 kuko akimuharaye yabona undi akamureka wenda ku bw'amahirwe yazibuka akabadireka nkagaruka ariko ntabwo ari cyane n'abo bagore ntabwo baba baziranye abagore se amakuru aragenda ashaka kumenya ngo yashatse umugore ariko bakaba bashobora ntamumenye uyu mugabo se ni umukire ni umukire afite amafaranga ni uwo muri hedini se nibura nta dini agira ko mbona adasenga okay mwabyumvise rero King ibyo yatubwiraga ni umukobwa witwa King vuba ngaha tuzamubereka ni mubishaka nibikunda ati afite amafaranga n'umukire hanyuma ariko ashaka umugore ku gasozi kamwe akagenda agashaka uwundi ahandi akazongera agashaka undi ahandi uwo ashatse akamuharara nk'amezi 3 4 5 yazamuhararukwa n'undi agasubira kuri babandi yarataye imbere ibi ngibi navuga ko ni umwanda cyangwa se byo ni umwanda nawe urabyumva ukuntu bimeze ntabwo binyuze mu mucyo ari nacyo wenda nge mbona ko cyakagombye no gucika burundu pe bene ubwo buharike bumeze gutyo bushaka umugore umwe hanyuma ukamutera ibikomere ukamusigaho ukajya gushaka undi icyo ngicyo cyo ni ikibazo 4 cyangwa na 2 cyangwa na 5 akagira umwe ku gasozi kamwe akagira undi ku kandi gasozi bakaba bafite ukuntu birwanaho hanyuma izo ngo zikaba zifite nyirazo nje ku bwanjye numva nta kintu ntacyo byaba bitwaye ariko wabajije yarabajije ngo kuki bitakibaho ntabwo bikibaho nyine kubera ubuzima abantu basigaye babayemo icyambere n'ubuzima abantu basigaye babayemo imibereho ubukene n'imyumvire mu mutwe kubera ko buriya ibintu byose ni mu mutwe imyumvire yuko twishyizemo ko umugabo ari ugomba gutunga urugo byanze bikunze hanyuma bikarangira abagabo babonye ko ntabwo yabasha n'urugo rumwe rwamunaniye ntiyabasha gutunga nyinshi hanyuma akandi wenda navuga kuri iki ngiki cyo kugira abagore benshi ni uburyo bwo kubanganya ngo mu byo ugomba kubakorera gutese sinzi ahangaha kubanganya icyo baba bashatse kuvuga ariko wenda bakurikiza igitabo cya Korowani igitabo ntajya nkunda gusoma numva ibyacyo mbyumva gutyo ntago nkizi nta nubwo nkunda kukivugaho kuko nta kintu kinini nkiziho gusa icyo gukorera abagore bose ibingana byo bisa nkaho bitanashoboka kuko n'abana wabyaye ushiduka wabasumbanyije bityo rero ntago icyo cyonyine cyakagombye kugenderwaho ngo kitume bavuga ngo ubuharike bwibaho ngo kutazabasha kubakorera ibyo ngo kutazabasha kubakorera bose bimeze kimwe icyo ni ikindi hanyuma ugiye noneho mu bijyanye n'uburyo abagore ubwabo babyakira abagore ubwabo babyakira bate byasaba ko hakorwa sondaje tukamenya ese abagore bari mu ngo bafite abagabo n'abagore bari hanze bakira gute ikintu kijyanye no kuba basaranganya umugabo umwe akaba yagira abagore 3 ibi ngibi kuba bitakibaho byo kuba hatakibaho nyine ubuharike bw'abagore benshi ni byinshi hazamo n'imyizerere dini ryababwiye ko umugore umwe ku mugabo umwe ari byo byonyine byemewe hanyuma na leta ibishyiraho umukono ibiteraho kashe ariko
kuba bitakibaho byo ni ibintu byumvikana urebye ukuntu ubuzima bumeze. Gusa wanareba wakurikira neza ankashete hahandi inyuma y'amarido behind the scene ugasanga mu by'ukuri ntabwo bikurikizwa. Ntabwo umugabo umwe agira umugore umwe, umugabo umwe agira umugore umwe mu buryo bwemewe n'amategeko buzwi, uwo bazajyana mu masengesho, uwo bazajyana hirya no hino muri gahunda zabo nyine, uwo abantu benshi bazi, uwo babyara n'abana, nyina w'abana. Ariko se hirya y'amarido nyine ugasanga hari abandi bantu umugabo ashobora kugira. Bivuze rero ngo kubigarura bikongera bikaba official, bikaba bizwi yuko uyu mugabo Feliciane akorekane kuvuga Feliciane, reka tuvuge Sipiriyane, uyu mugabo Gitefano, nsuhuza abantu bari Saint Etienne, umuntu wanjye uhari ndagushuje cyane. Tuvuge umuntu uvuze uti Gitefano Feliciane Kideyo se y'amazina y'umuntu, uvuze uti uyu mugabo ari hano ni umugabo wa Esperance wenda n'urugero, sibyo? Ariko na Specioza nawe ni urugo rwe. Izo ngo bikaba bizwi ko ari ize, byanagabanya abagore bandagara, byagabanya aba bakobwa bihebye ugasanga. Ariko nanone ukagaruka byasaba ntuza nyinshi, byasaba campaign nyinshi, cyangwa se wenda na leta ikabishyigikira, kuko nabyo birashoboka. Icyo twasaba leta, abaturage amajwi akazamuka wenda bikazageraho bikumvikana, n'abagore nabo ubwabo bakabyumvikana. Donc abagore bakabyumvikana, kuko ikigaragara nuko kuvuga ngo umugabo n'uwo umugore umwe ariko bikarangira yangirikiye mu badandaza amagara, kandi njyewe nari nzi ko ari umugabo wanjye njyenyine, ariko akangirikira ahantu ajya gusaba serivisi ntabashije kumuha uwo munsi, akajya kuzisaba kuba mwangiza. Kandi hakagombye kubaho uburyo wenda twe nk'abagore twumvikana tugafatanya wa mugabo kumurindira umutekano. Abantu bazango bitolaye umva, no kuvuga ngo uburyo nge mba mbyumva mu buryo bw'uko umuntu mba mbyumva mu buryo bw'uko uburenganzira bw'abagore bari mu ngo bwakubahirizwa neza, ari uko turindiye n'umutekano abagore bari hanze badafite abagabo, ahubwo birirwa bateza umutekano muke kuri ba bagabo nyine. Nuko nkuko nge mbyumva, ariko ni ibitekerezo byanjye. Ese Jolly, abantu bagaragaye bakubita ubutaka wababonye ute? None se ubu baramutse babakweretse wababwira iki? Cyangwa se uramutse babonye ni irihe jambo wenda wakifuza nko kubabwira? Wallahi tugiye mwono mwiyobokamana nanone. Abantu bagaragaye bakubita ubutaka nyine ni imyizerere wenda buriya mishyashije, cyangwa se biraza mu mujyo wa bya bindi twigeze kumva bavuga bati twumvise muri Afurika y'Epfo umuntu yarishije abantu ibyatsi. Icyo ni kimwe. Ariko nanone icyo kintu cyo gukubita Satani twakigereranya n'abandi nabo ngo batera amabuye Satani, gusa byo ugasanga ari ibintu biri organize, biri ahantu iyo ngiye mu bindi bihugu, ni umuco yabo n'ukuntu babyemera. Ariko reka iki kintu cyo gukubita ubutaka ngihuze n'imyizerere ngewe yanjye. Imyizerere ntisangije, imyizerere Pan-Africanism, cyangwa se nanone niba navuga ati Pan-Africanism, nimvuga Pan-Africanism hari abantu bari bwiyumve kandi wenda batabyumva kimwe nanjye. Ariko reka mvuge ngo kugaruka kuri gakondo no kumwimerere w'Abanyarwanda. Ubundi uje muri iki kintu kijyanye n'umuco nyarwanda, ubutaka ni umubyeyi wacu. Ubutaka ni umubyeyi wacu. Ubutaka ni ubundi muri iyi filozofi africaine n'uburyo bizeraga, n'uburyo babonaga izuba, ibidukikije, nature, univers, uburyo babonaga ko ikintu kinini ibyaremwe bitumariye bidahari ntitwabaho. Donc turiho, tubayeho, tumeze neza kubera ko ibyaremwe bihari, sibyo? Ibyaremwe bidahari natwe ntago duhari.
et pourtant buriya tudahari byaremwe byo byakomeza byabaho ariko bidahari twashira donc bafatira nko ku rugero nko ku nzuki uruyuki si akantu gato ariko buriya ngo uruyuki n'utundi dusimba nyine inyoni ibiki nibyo bikora icyo bita pollinisation ku ndabo kugira ngo donc kubangurira ibihingwa kugira ngo tubone bavuga ko 1/3 cy'ibiribwa biribwa ku isi biboneka habaye icyo bita pollinisation cyangwa se nanone kubangurira kw'ibihingwa bikozwe n'inzuki bivuze ngo inzuki zipfuye ubwo 1/3 cy'ibiribwa twaryaga nacyo cyagenda impingi mbivugiye ko bari abantu bagaragaye bakubita ubutaka icyambere wambaje uti ubabonye wababwira iki nababwira nti muhindure strategy umwanzi wacu n'ubukene satani wa mbere n'ubukene ntibazababeshye ngo babajyane mu kintu cy'icyuka ngo satani wa mbere n'ubukene ubukene nibwo bushobora gutuma wiba wari inyangamugayo sije ko hari n'abantu wenda babakire nabo biba ariko ibyo byitwa ingeso ubukene nibwo bushobora gutuma usambana kugira ngo uronke icyo kurya kubera ko nta handi hantu uri kubona ukavuga uti hasigaye mu bicuruzwa byose nari nsigaranye byarangiye hasigaye umubiri wanjye reka ngugurisha ubukene bushobora gutuma ubeshya ubukene bushobora gutuma ukora ibintu bibi byinshi no kwiheba byanye n'ubwabyo kwiheba biriya nabyo n'ubwihebe n'ukumva wabuza amajyo wabuza aho kwirwa ko banasenga babivuga ngo umudayimoni ngo uduteze inyatsi ngo utadushakira iterambere ari mu butaka se iyo rero ugiye muri iyi filosofi nyine ya Kinyafrika ubundi izuba niryo ritanga ubuzima ku kintu cyose kiri ku isi izuba niryo ritanga ubuzima kugira ngo uzabirebe neza uzafate nk'igiplastique cyangwa se igikarito urambike ku byatsi ubimare igihe runaka bibure photosynthèse donc bibure imirasire y'izuba kugira ngo hakorwe photosynthèse ni bwa buryo nyine izuba rikomunikana n'ibihingwa bigakura ibihingwa dusanga byahindutse umuhondo iyo hashize igihe gito rwose kirenze icyo wari uteganyije ushobora gusanga byanakutse byanashize pardon ni urwo rugero nguhaye bivuze ngo izuba ntagiye muri filozofi ya kure na kure wenda ngo bisobanure mu bundi buryo izuba niryo ritanga ubuzima ku byaremwe niyo soko y'ubuzima ku byaremwe ni nawo mucyo wenda ahangaha ntaza kubivuga gutyo bakavuga bati none se izuba niryo Yesu bavuga ko uburyo ki asobanurwa byakopewe ku zuba no ku myizerere ya Horus cyangwa se izuba nyine uko abanyamisiri ya kera babyizeraga ubutaka bwo ku isi nyine y'isi inda y'isi niho tujya iyo dupfuye abemera Bibiliya nk'uko bari abantu bavugaga nyine urumva ko n'abakristo murabizi neza ko Bibiliya itubwira neza ko ngo twavuye mu gitaka ari naho tuzasubira kuko wakuwe mu gitaka arimo uzasubira abanyagatolika babivuga neza ngo kuko wakuwe mu gitaka bagusiga ivu ibi bivuze iki bivuze ko igitaka ni ikintu twakagombye kuba nacyo tucyubaha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubutaka niba ari bwo duturukamo koko nk'uko Bibiliya bivuga hanyuma ubwo butaka tukazabusubiramo tumaze gupfa warangiza ukazana inkoni ugakubita ubutaka ngo urimo urakubita satani uba wirangije ahubwo uri muri navuga ko bino ari amadini mbabarire abanyamadini bazajya bagira ngo hari nuko bibasira hari imyizerere imeze nko kwirangiza nk'imyizerere ikubwira ko abakurambere bawe ari ibivume ari abazimu ni ukwirangiza uko niko kurimbuka njye niko mbifata nababwiye ngo nyembaye ibitekerezo byanjye namwe mujye mu mibyanyu hasi ku ipaje rwose ushyireho commentaire umbwira uti ibyo bintu uvuze ntabwo ari byo numva ari uburenganzira bwanjye rero kubyizera ntyo nkizera ko ubutaka ari ikintu kiri sacré cyangwa se ari ikintu cyakagombye kuba cyubahwa kurusha uko umuntu afata inkoni agakubita ubutaka
umpaye bari abantu rero nababwira iki? Ahubwo nababwira nti aho kugira ngo mufati inkoni mukubita ubutaka, mwashatse amasuka mugashaka ahantu hari umurima pana hari mu kibuga, mukajya mukubita muvuga ngo mudayimoni w'ubukene turakwirukanye, mudayimoni w'ubukene tuguhaye isinde. Nyuma ukukubita uvuga umudayimoni w'umukene tuguhaye isinde, ariko uzamura igisinde, sibyo? Icyo gisinde uzamura uteremo amarigeri, uteremo ibishyimbo, uteremo ibijumba. Ejo n'ejo bundi umudayimoni w'ubukene waba wamutsinze kuruta uko uza kumbwira ngo ugiye gukubita ubutaka. Noneho reka mbabaza kandi kantu abankurikiye ariko mumbwire, iyo ririya tsinda ryagaragaye rikubita ubutaka riza kuba ari itsinda ry'abavuzi gakondo, ni urugero bakavuga bati turi mu myizerere yacu ya Kinyafurika cyangwa se turi mu myizerere ya Kinyarwanda, turagaruka kuri gakondo, tugiye gukubita ubutaka, nibwo burimo arya buriya satani twamwita ngo iki, nibwo burimo nyamunsi irimo iratuzengereza, tugiye kuyikubitira hariya. Uwo ari kuba wumva, ngira ngo bari kuba bahamagaje n'ubuyobozi bakavuga bati abantu batuzaniye umuvumo, ariko kuko byakozwe mu izina rya Yesu nta kibazo. Bakubise ubutaka, babwirukanyemo shitani, niba shitani iri mu butaka simbizi, ariko nyine ubwo birangiye gutyo, biratambutse, amashusho abantu bagaragaye bakubita ubutaka, ni finali n'ibyo nyine. Ibi rero nibyo mu isengesho rya Kinyarwanda hagarukamo akantu kavuga ngo uturinde umurozi uturuka ishyanga. Uriya niwe murozi uturuka ishyanga, ntibazababeshye, kuko umuntu ugushuka akakubwira ngo kubita ubutaka wavukiyeho, ubutaka Uwiteka yaguhaye agashima kubuvukiraho, warangiza ukajya kubukubita ngo uri muri rukana satani. Never. Nta satani uri mu butaka. Iyo biramuka bigaragaye yuko abakubita ubutaka, hari abari gukubita ubutaka ari abavuzi gakondo, uyu munsi bari kuba barimo, ariko ni n'ikikwereka imbaraga ziri mu mwimerere wacu wa Kinyarwanda. Kuko hari usibye ko bitanashoboka, nta muvuzi wa gakondo wakora biriya, ntabwo abavuzi gakondo ariko wabureba ubwoba bwataha abantu basara bakavuga bati turapfuye no turashize, bari abantu baduhamagariyeho umuvumo. Kubera iki? Niba bagira ngo, niba bemeza yuko dusenga abayari, kuko iyo batangiye kubivuga baravuga ngo barango bavuzi gakondo ngo n'abapfumu, ngo bagahita bongeramo ngo n'abarozi, ngo basenga abayari. Bayari ko mubizi ko Eliya yahamagaye umuriro ugaturuka mu ijuru ugatwika igitambo, abasenga abayari bagapfa. Waba usenga abayari wakora igikorwa bakagitinya? Cyangwa nuko ahubwo ari twe dusenga Imana y'ukuri, nitwe twizera Imana y'ukuri, noneho turamutse dukoze igikorwa nka kiriya mwese mwahita mugira ubwa mukavuga mute bano bantu batuzaniye umuvumo. Ariko kuko byakozwe n'abakristo, ubwo nyine nibyo nta kibazo. Ariko biriya bintu navuga ngo nyamuneka bihagarare, ejo tutazabona n'abarimo gukandagira abantu mu nda. Hari umugore numvise mu gihugu ntibuka icyo ari cyo wafasha abana barabica ngo uko bamubwiye ko harimo shitani, ngo abana ngo barimo shitani, ngo none ngagomba ngo kubakiza hakiri kare. Hari ibindi nabonye ngo donc ni byinshi bagenda bakoresha ibintu bibi cyane, abantu bakagenda hari n'umukobwa bakandagiyeho kugeza apfuye bamurambitseho bafure. Iyo hagiyemo imyizerere abantu bagerageze, cyangwa se niba n'inzego zacu zibanze, inzego zibana n'abantu hafi yabo, inzego donc bafasha abantu gusobanukirwa se cyangwa kubaho ubuzima butashyira ubuzima bwabo mu kaga. Donc kuvuga amasengesho adashyira ubuzima bwabo mu kaga, ko iriya niyo umuntu yavuga ni biragenda bihure na bya bindi noneho byo kujya mu misozi, abandi bakajya kusengera mu buvumo, abandi bagasengera mu migezi, usibye ko byo binabujijwe. Ariko na kiriya gikorwa cyo gukubita ubutaka nacyo bazacyamagana, ubuyobozi buzacyamagana. Niko nge nabivuga, ubuyobozi bucyamaganye rwose byadushimisha, kuko nta mpamvu yo kugira ngo abantu bajye gukubita ubutaka Imana yaduhaye. Ejo Jori narakubajije ku bintu by'abakobwa bikundira abagabo bakuze, baba bashaka kwishakira abagabo bakuze. None uyu munsi ndibaza nyine wari dusobanuriye ku ngaruka twumva nibyo, noneho nk'abagabo noneho abasore baba bishakira abakobwa bakuze babaruta kure, byo ubona ari izihe ngaruka ziba zibirimo? Ingaruka ziba zirimo
nyinshi ndetse ni kimwe n'undi rega ni kimwe n'umukobwa nk'uko nabivuze ejo nkakubwira nti umukobwa kugira ngo ajye gukunda umuntu mukuru gusa iyo ukurikiye neza ukagenda ukajya ku mukobwa ukunda umugabo mukuru usanga hatarimo ingaruka cyane nk'umuhungu ukunda umugore mukuru. Impamvu ni iyi, impamvu ni uko abagore baracura abagabo ntibacura. Umukobwa muto yashobora gushaka umugabo mukuru n'undi urubyaro ntirubure ngo habe ingorane. Ariko ku kijyanye n'ihuzabitsina nk'uko ejo nari nabivuze ko ntari bisubiremo n'ubundi c'est la même chose. Ni ukuvuga ngo ni bimwe niba hari ahantu uriya musore azagera akajya agira ibyo akenera ariko umukecuru yarishaze yarakonje, birumvikana ko bizagorana. Noneho ku mugore ho hakiyongeraho kuba hashobora kuboneka risike yo kutabona urubyaro. Ko nyine igihe kigera umugore bavuga ko agira intanga hagati ya 300 na 400 mu gihe umugabo agira amamiliyoni n'amamiliyoni. Umugore rero uko agenda ajya mu mihango uko agenda asaza agira menopause. Muri ya menopause rero niba hagize umusore ukunda umukobwa uri hejuru ya 35 urugero ugakunda umukobwa uri hejuru ya 35 ubwabyo nituza mu bijyanye n'ubuzima abaganga abahanga mu buvuzi nyine bavuga ko inda umuntu asamye ari hejuru y'imyaka 35 aba ari grossesse à risque. Ni ukuvuga ngo ni inda ibishobora kumuteza ibibazo bitandukanye haba kuri we haba no kuwatwite. Bivuze rero ngo nukunda uri umusore w'imyaka yenda tuvuge 25 ugakunda umukobwa w'imyaka 35 ko nabyo n'uburenganzira bwawe, wakagombye kubanza gutekereza kuri icyo kintu muzajya kubyara bizaba bimeze bite, cyangwa se wenda iby'urubyaro ntubishingiyeho cyane ariko ugaruke kuri ako kantu ko kuba ushobora kuzageza igihe runaka wujuje 35 umugore wawe afite 45 akurusha imyaka 10 mugatangira kugira ibyo mutumvikanaho, cyangwa se wenda ugize 45 yifite 55 hari ibyo ushaka hari ibyo wumva ugikeneye we atagishaka, urumva ko ni ikibazo ariko nanone kidakomeye byaterwa na buri muntu n'urukundo n'inkundo bagirana. Ko n'umukobwa akunze umugabo umurusha imyaka byaterwa n'urukundo bagirana. Ibi ngibi mbivuga gusa kugira ngo abantu babitekerezeho kandi babigireho amakuru babibaha amakuru. Ntago mbangamije kugira ngo wakundanaga n'umuhungu umurusha ibi n'uburenganzira bwe ntago wajya kumubuza ibyo akunda. N'umuhungu nawe nuko wakunda umugore umurusha imyaka 20 nawe n'uburenganzira bwe. Ariko kubera ko mu Rwanda amategeko yemera umugore umwe gusa, mu bindi bihugu n'ukuntu babyoroshya bakagira icyo bita maîtresse ubwo umuntu yabyita nk'ihabara ku buryo umugore wawe atajya kukuburanya ngo wagiye kwihabara. munabivugana cyangwa se mwaba mutanabivuganye hagira nk'ibisohoka hanze ugasanga umugore ahabandaraye ku mugabo. Nk'urugero rutari kure ugiye muri Amerika witwa Bill Clinton yigeze kujya mu kibazo n'umukobwa witwaga Monica Lewinsky wari sekreteri we, ibimenyetso binagaragara bamurega ko yaba yaramushurashuje ukuntu. Ariko icyo gihe umugore Hillary Clinton yabihagazemo neza aravuga ati nta kundi ntabwo ibyo bintu nabyemera ntabwo donc abihagararamo neza. Ntabwo nzira niba ari abagore b'abanyarwandakazi benshi bamaze kwinjira muri iki kintu cy'itegeko ryemera umugore umwe ku mugabo umwe babasha kuburanira umugabo wabo mu gihe byagenze gutyo. Abaherwe benshi cyangwa se utanagiye kubaherwe benshi n'abandi bantu benshi bazwi hari nk'uwitwa Silvio Berlusconi mu Butaliyani yagiye avugwaho ibyo bintu ariko ugasanga umugore ntago abitindaho cyane. Na n'ubu ngubu tubona ko uriya Emmanuel Macron n'umuperezida w'Ubufaransa afite umugore umurusha imyaka myinshi. Ntabwo tuzi niba atagira maîtresse ariko biravugwa, nibiba bivugwa ntabwo ari ibintu biri official, biravugwa nyine. Ariko nyine ubwo urumva bigiye mu myumvire y'abariya bikajya mu myumvire y'abantu baba baramaze kurenga ikintu cyitwa idini, bikajya mu myumvire y'abantu baba bararenze se navuga baba bararenze utuntu duciriritse. Hari ukuntu byakumvikana wabigarura hano muri Afrika mu Rwanda by'umwihariko nabwo hari ukuntu byakumvikana kuba uri umuhungu
ukagira gutya ukipevera umugore ukurusha imyaka 20 bitewe n'impamvu, bitewe n'icyo umushaka, bitewe n'icyo ugamije, bitewe na gahunda, bitewe naho mwahuriye, bitewe na souvenir mufitanye, wamukunda. Ariko rero mu gihe uwo mugore nanone imyumvire y'uwo mugore yabifunze ku buryo anytime haramutse hagize akantu gasohoka hanze ahita gushyira hanze, byaba ari ikibazo. Mwarabyumvise mu burasirazuba umuhungu witwa Kwizera wari warashakanye n'umugore witwa Mukaperezida, byarangiye ubu ngubu umuhungu arafunze. Byakabaye byiza harabayeho kuba umugore arekurira umugabo akamubwira ati noneho turi kumwe ariko nkurusha imyaka myinshi, hari ibyo tutarimo guhurizamo, reka ushaka umukobwa uri hejuru y'imyaka 20 na utugire turi babiri. Ariko kubera ko mu Rwanda hakiri icyo kintu n'iryo tegeko rizitira, byaba ikibazo. Ubwo rero wenda barimo baranyereka yuko batiri bimeze nabi. Sorry, ni kirere nacyo cyamaze guhinduka. Navuga ko ibibazo byo byashubijwe birasigaye ikibazo kimwe. Ese Jerry, kwahukana byafatwaga gute mu muco wa Kinyarwanda nyine wa hambere? Kwahukana rero cyavuzweho n'umuyobozi ntari buhite nibuka neza amazina muri Minaloc, abivugaho ariko ntibyavugwaho rumwe n'abantu batandukanye. Kubera ko igihe cyadusize, reka tukibikire ku munsi ukurikiyeho. Ariko wenda kugira ngo mwe gusigarana amatsiko menshi, nge navuga ko ibyo yavuze ni ukuri. Ntabwo ari uko ari umuyobozi, ntabwo ariyo mpamvu wenda mbishikije 100%. Ibyo yavuze ni ukuri. Mbivuzeho mu buryo bwihuse, kwahukana byatumaga uwakosheje abona umwanya wo kwisubira, wo kwitekerezaho. Ikindi habagaho nyine niyo pause, nako kava kanse kaba gakenewe. No kuba wenda ubona ko mwarakaranyije ukabona ko isaha n'isa yagukorera ikintu kibi ugahitamo kuba winyufuye, cyangwa se nanone nawe nyiri kwahukana hahukanaga cyane cyane abagore, nawe ubwawe ukavuga uti uyu muntu nkurikije ibintu yankoreye n'igitsina nshaka kugikataho, ariko ukavuga utaho kugira ngo njye muri iyo incident imeze gutyo nisange mu byago mbaye niciriyeho. Reka tuzabigarukeho tubashakirana n'izindi ngingo zashyigikira iki kintu kugira ngo mucyumve, kuko kuri njyewe nta kibazo, kuri njye nta kibazo. None saho kugira ngo tuze kugushyingura ntiwakwahukana. Numva twasoza. Nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni Ingara TV. Twaganiraga ku ngingo zitandukanye bitewe n'ibyo abakunzi bacu batubajije. Reka tuzongere ubutaha. Narindi kumwe na King, umukobwa witwa King, turamubabikiye cyane. Hanyuma n'uwitwa Kundwa nawe turamubabikiye kabisa. Reka tuzongere ubutaha. Ciao. Yari yazimye? Zimwe. Ahubwo haregeza tuzimira cyangwa